Yeah, we know Cristiano Ronaldo. Nago ibyo bintu bibaho nago gukunda abandi ari kwibagirwa. Ahubwo ni ugukunda abandi nyine. Indirimbo yawe yatwaye abakobwa benshi cyane. Benshi cyane. Ubu ngubu ku munsi na abakobwa bangaye bagutereta. Nago banereta ntabo. Just nabambira ngo indirimbo ni nziza abone benshi ariko ntago banereta bro. Mukanye nakubonye kuri stage ibyo bimeze gute? Ira the stage is challenging kuko kuva nabaho. Ira no stage ambere nini nje nkoze. So yari really challenging cyane ariko yeah maybe ashokwa ari mama errors kuko rwandu rwego just rwambere ni rwo rwego rwambere rukuru nari ngezeho so nago nashoboraga kwisanzura nkumaze imyaka myinshi ariko rwo rwego tunagomba gukora ibyo nshoboye together ariko ndashima abanyarwanda na like yeah byari byiza cyane arabanzi benshi baririmba music some style imeze nk'iyawe This is AfriMax TV online. What up, my people? Ndi kumwe n'umugenzi wanjye hano. What's your name? Pasi. Meze neza. Fresh. Okay, uyu munsi noneho ahantu turi kumwe na DJ Pius. Wa wundi baririmbye mu ndirimbo ngo amacupa maremare nka DJ Pius. Ari kumwe nande. Who's this man? DJ Pius. What up, my bro? What's good, bro? How much is your shoes, man? It doesn't matter. It's okay. Any price is okay for your shoe. Inkweto iyo igura amafaranga menshi udashobora kugura na udashobora kurenzaho nangahe? Amadolari 200. Yamakeya? Ibihumbi mirongo ine. Yeah. Aka kantu kajya kavugwaho ibintu byinshi cyane. No, hola, tell me. Yeah. Aka kantu gasobanura iki? Back tea. Talk to the people. Okay. We are blessed. It means we are blessed. Okay. Yeah. Long time, my brother. Long time, bro. How is the music? Music is good. Music is good. Nkuko bizi nyine namuritse album yanjye mu kwa munani. Okay. So ubu ngubu ndacyari muri promotion y'iyo album. Indirimbo hari indirimbo 18. Izo abantu bazi, izo batazi. So I'm still in the build up. Okay. Yeah. This my brother here. Afite question esha tujye kubaza. The first question. Back to you. Uyu mugabo turi kumwe n'umugabo muremure nk'uko babibona ubundi umuziki wa DJ Pius nyuma yo kuronchinga album. Ubundi umuziki wawe urabona uhagaze ku ruhe rwego. Navuga ko ari urwego rwiza. So nyuma ya album navuga ko indirimbo mero ka gusohora ari review yo nakoranye na DJ Mano. Umuziki meze neza nta kibazo indirimbo zanjye abantu barazizi. Yeah, nibisanzwe. Kuko kugaragara mu gufasha cyane Amalon ari ku muziki wawe ugasa nkaho uri gukusa nkuwe nkuhungaho gato. Ibyo byaba ari ikibazo? Ibyo byaba ari ikibazo? Uri kwiba uri gukunda abandi ukiyibagirwa. Nago ibyo bintu bibaho nago gukunda abandi ari kwibagirwa. Ahubwo ni ugukunda abandi nyine. Tuki ku DJ Pius indirimbo nshyashya tuyitegereza rya DJ Pius. Wenda ngo mu kwa gatanu. Kwa gatanu ryari? Wenda ngo mu kwa gatanu. Ikorabo? Ishobora kuba ari na collab. Kugira abakurikiye AfriMax TV muri kano kanya. Yeah. Uracyangwa mbabwire amabanga y'akazi. Ntabwo ari amabanga kubera ko ni abakunzi bawe. Abakunzi banjye indirimbo yanjye bazayibona mu kwa gatanu. Muri iki cyunamo nta kintu bahishiye? Oya. Ariko nkuko ubu ngubu nsigaye mfite team nkoreramo. Wenda Amalon cyangwa se DJ Mauno cyangwa se Sharina ninda wenda bazagira ikintu bashyira hanze. Ni ukuvuga ngo wenda tushyire kuri DJ Pius tukuveho gato tujya muri 1K. Amakuru yo muri 1K. 1K ni sawa. Aba DJ bameze bate? Bameze neza n'ubu bari ku kazi. None se ko twabonye DJ Pius wenyine hano nka Fabio azaza hano ryari ndetse n'abandi ufite muri 1K? Biba bigoye kuko aka ni akazi. Ugomba kubaka izina kugira ngo ujye kuri stages nk'izi ngizi. So ni ukugenda mbicundisinga buhoroboro. Ni iki ukora nka DJ Pius kugira ngo nabo babashe gufata imitima nk'abandi cyangwa nkawe? Icya mbere ni ukubamamaza nk'uko ubazi. So iyo mbamamaza urabamenya. Iyo namamaza Amalon uramumenya. Iyo namamaje Fabiola uramumenya. So ni nk'ibyo byose kuko bafite impano. Icyo bakeneye gusa ni ukugira ngo abantu babamenye. So nibyo turi gukora. Gahunda y'ibitaramo ya 1K imeze ite? Navuga ngo birahari byinshi cyane. Ariko ubu ngubu turi mu kumenyekanisha Amalon. Nyuma ya Amalon, nyuma ye gatoya hari Mauno.
Baruna nari muri 1K? Oya ariko ibyo ni ibindi bibazo by'undi munsi. Ariko tupasi tubwire tubwire tukiye kuri Maruna. Maruna nari muri 1K? Maruna turakorana. Muri 1K? Maruna nari muri Dream Team DJs. Kubera icyo uyu suvuga? Kubera yuko dukorana muri music. Yeah. So, tuve kuri Maruna. Ndakubwiye ko hari ibintu turi gutegura bya Maruna nje muri 1K, akaba ari n'ibindi bya Maruna turi gutegura nk'umuntu dukorana muri music. Yeah. So ni ibintu biraho ngaho tu byose bizi. Nugufashanya muri music tudafashanya nawe tuzagera. Yeah. So, kuba dufite team iyo ngiyo tugomba kwiyubakiraho kugira ngo agire akugere. DJ Pius nk'umuntu uri muri management ya Maruna, ni iki kintu wakoresheje cyangwa ni ireba ngo wakoresheje kugira ngo Maruna ari we muntu ugaragara kuri ino stage ya Burna Boy, ari we munyarwanda wenyine uhari? Nuko afite indirimbo ikunzwe muri iyi minsi, akaba ariryo wenda turupfu bagendeyeho bavuga bati ese ni iyihe ndirimbo ikunzwe none ahangaha, ni iyihe ndirimbo abantu bari kwiyumvamo, abantu bazaza hano ni iyihe ndirimbo bakunze kurusha izindi, wenda akaba ariye bavuze ngo ok, iyi ngiyi ndirimbo irakunzwe, ibimanzi ninde, ah ok, bakaba bamutwata kuri ubwo buryo. Kuko ubundi kuri programu yabo ngo hari ukuntu bari bayipanze ku buryo nta local artist uzaperforminga. Yeah, ariko sawa kuba bamuhaye chance agaperforminga ni ibintu byiza. Wowe byakira gute kubona stage nk'iyi ngiyi iri umuhanzi w'icyamamare nk'uyu nguyu kuba yagenda nta zina na rimwe ajyanye ry'umunyarwanda? Ibyo ntabwo mbitindaho. Ubifata ute nk'umuhanzi nawe? Ibyo ngibyo ntabwo ari ikibazo cya kiraho wafata ngo njye mbifashe gute, ahubwo se we abyumva gute kugenda nta muhanzi w'umunyarwanda aziranye nawe? Ko ntawe bamweretse? Oya, we se njyewe, reka nkubwire, njyewe ngiye nko mu Burundi mfite konseri, nakwicara muri hoteli yanjye nkavuga, ariko se hano umuhanzi wahangaha ninde ukunzwe, ninde muhanzi wahantu umeze neza? Nanjye ubwanjye nagira inyota yo kumenya umuntu waho ngaho. So umuhanzi ubwe niba yumva management, niba yumva tuyigomba kumulimitinga ku bahanzi agomba guhura nabo, so it's okay. Ubwo nibye ntabwo wavuga ngo promoter wamuzanye mubwire ngo agomba kumuhatira ngo ugomba guhura n'abahanzi. Ibyo ni umutima w'umuntu, you understand. Nanjye wenda nshobora kugenda mfite ikiraka wenda nka hehe nkavuga ni nta muhanzi wawe nshaka guhura nawe, icyo gihe se babanzanira ku ngufu ngo ngwino muhure na DJ Pius. DJ Pius wenda nyuma yo kutugana ku musozo ku kibazo cyanjye isa nk'icya nyuma nari mfite, nka Maruna agaragaye kuri no stage ya Burna Boy, ese nk'abantu bari muri team management ye nta dutegereze collab ya Maruna na Burna Boy? Ibyo biganiro mwabashije kwa mwabigirana niba bahuye na Maruna? Wenda tu nakugarira ngo collab, ariko muramenyana mugasangira ama contacts ibindi birikora. Nimba bashije kubona performance ya Maruna yayakiriye ate? Ntabwo turavugana kuko ubu ngubu tugiye kubonana, tujye muri after party, so turaza kubivuganaho tu. Sawa sawa, merci. Narasaze bayibe nukutarakunda ndabizi njuza bimbaze bayibe bayibe nanjye suku narimaze bayibe mbere yuko nkunda sinzi uko byaje nawe byakubaho baba. Yeah, Maruna. Maruna nyuma yo kugaragara kuri stage ya Burna Boy mu Nyarwanda wenyine ubyakirite, ni iki kintu cyongere mu mateka ya Maruna? Iyi ni seveni ni ko Burna Boy ni umuririmbyi mukuru, like kuba ari njye munyarwanda abonye amahirwe yo guperformingana nawe, like byo ni ishema, n'umufana njye nkunda kuva like nkimumenya, so njye kuri njye ubwanjye like ni ibyishimo, ikindi kaba ari indi ntambwe nteye muri kariyeri yanjye. Yeah. Ku makuru mfite ngo Burna Boy ni uri umufana ukomeye. Ndi umufana ukomeye cyane wa Burna Boy. Burna Boy yamumenye ryari ya Maruna? Namumenye mu 2013. Nyuma yuko wabashije kuba Burna Boy yagera i Kigali, mwabashije kuba mwabonana? Yeah, twabonanye. Iki kintu cya mbere wamubwiye cyo mubona? Amen, nje nta kintu nashobora kumubwira kuko numvaga ibaze nawe guhura uri nk'umukinnyi w'umupira ugahura na Cristiano Ronaldo. Nje just nacyo nabuze ibyo mvuga, ndavuga ni respect. Maruna na Burna Boy yamufata nka Cristiano we? Yeah, uranuwe Cristiano wanjye. Reka mbashe guha mugenzi wanjye dukorana kuri Afrimax TV one hound ni Back Tizo. Yo, this is Afrimax as usual. I'm around with Rab, my bro. Bakti, uracyitwa Twangala Tizo? Of course, man. Hari umwana yambwiye ngo wize Academy Kagarama. Kagarama. Yeah, that's my school.
That's my school too. Sure. Nicho akunze kuri yo school. Man, Samora Dome. Samora. Na kosanzemo muri toilet andi nyuma. Hahoragamo no kuri plafond je ya Samora Dome. Nararaga munsi zina Gerard Bakti. Gerard Bakti for real. Indirimbo yawe yatwaye abakobwa benshi cyane. Benshi cyane. Ubu ngubu ku munsi na bakobwa bangaye bagutereta. Nago banereta ntabo just nabambira ngo indirimbo ni nziza boni benshi ariko nago banereta bro. Mukanye nakonye kuri stage byo bimeze gute? Ira the stage is challenging kuko kuva nabaho ira no stage ambere nini nje nkoze. So yari ri challenging cyane ariko yeah maybe ashokwa ari mama errors kuko rwandi rwego just gwambere nirwo rwego rwambere rukuru naringezeho. So nago nashoboraga kwisanzura nkuwa nkumaze imyaka myinshi ari kuri urwo rwego. Tunagomba gukora ibyo nshoboye you get that ariko ndashima abanyarwanda na like yeah byari byiza cyane. Arabahanzi benshi baririmba music some style imeze nk'iyawe hano mu Rwanda. Ninde umuhanzi wemera cyane? Bose ndabemera baririmba style. Ndashaka izina rimwe. Oh izina rimwe nta nubwo mbaza abantu bakora style nk'iyanze. Ntabwo mbaza. Amaron, wigeze ukoresha condom? Kenshi. Byagenze gute? Of course, naye mfite abakobwa dukundana, yeah, maybe hari igihe byageragaho. Yeah, love you means ishingiye kuri that. So ugasanga nyine ntago wa risking ugomba gushyiraho CD. Nyigisha ukuntu bayikoresha. Just urayifungura after erecting ukayambara. Yeah. Okay, nicho tubwira kuri abortion. Abortion. Abortion, abortion. Ubusanzwe ni like no guhitamo kumuntu. You get? Ariko ubundi umuntu ntago abazi icyo atwite. Babona ubu twise Perezida w'u Rwanda w'ejo hazaza. So kumukuramo ntago ubuze icyo ukuyemo. Biba byiza yuko ugomba gukingira imibonano mpuzabitsina yawe. Byakwanga ugakora wizeye ufite gahunda yo kubyara uwo muntu. Get? Biba bibi cyane iyo ukuyemo umuntu w'Imana, ikiremwa cy'Imana. Like first of all nakwiye ko udashobora kumenya icyo azaba cyo, udashobora kumenya ejo hiwe uko ameze. So iyo ukuyemo first of all ubukoze icyaha ku Mana, ubukoze icyaha ku isi. So iguza ngo narasaze nuko utarakunda ndabizi byuza bimbaze. Fire, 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 fire. That is Afrimax TV online. My people making so crazy right here, man. See them. Hey, yo, you don't know that Bad G is the bad one, though. His program, you're gonna follow it. I wanna say it's true. Show me something, man. Bob P, your dance. Can you give me dance, Bob? I go by the name DJ Marno, aka Zizdukataka. DJ Marno, Tripper, you're a good time, my brother. Yo, Tripper, you're a good time. Enjoy it. That's crazy, man. You're a good performance, man. Tell me. Man, that's it. That is Afrimax TV online. We're making quest right here. Our universe channel. See over there. See. Bless.